Kinyarwanda. Ni nk'uko umugore yakubyariye akaguha umwana w'ifuro. Nanjye ngewe nishimye kubera ibyo Imana yaduhaye. Ni ukuvuga ngo wuba ntiwatuye umusaza wacu nta mvururu. Muri Kenya ni imvururu, Kampala ni imvururu, noneho aha mu Rwanda ni sawa. Niyo mpamvu nawe waje aha ngaha. Hari uwagukozeho? Habe. Si wishimye? Cyane. Itangazamakuru ukorera si sawa se? Ngewe shimira Diaspora, ndayishimiye, shimira Gikundiro n'abatugendaho, natwe tuzabahemukira. Ntabwo tuzabagendaho. Tuzabagendaho. Ese nawe urabizi? Eh, cyane. Gomeza umbaze. Aha Barutabo, ukurikije uko Rayon yiyubatse, uri kubona noneho hari icyizere? Icyizere? Narapfuye se? Hari icyizere cy'ikipe. Kuba byarangiye ubu se kutajya Tanzania? Oya, nagenda se nsize Rayon yanjye? None se uwo munwa wawe niwo ugutunze? Ikipe y'Imana, Rayon Sports, twatuye umusaza neza, tuvuka mu majyepfo, ahasigaye na Kiyovu zarangiye. Komeza, wavuze sha wa mwana, wavuze wa mwana we. None icya gatatu? Aha twagiye ku kindi. Barutabo, mu bakinnyi b'abanyamahanga ubona Rayon Sport yaguze, sibyo, abanyamahanga wabonye ari utyaye cyane? Umukecuru wishishe ntabura abuzukuru. Rayon Sports ifite abuzukuru, twazanye abuzukuru bajya kudusimbuza dushwanya gusa. Ninde ukaze cyane? Uhagaze wese, Adama nzamuvumba, bose ni bamwe.